Mbafitiye igisigo bita Ruryoha Ruryana, mucyumve kandi kibaryohere. Ndi umusizi usiga bagasinya, ndi Junior Rumaga muto, muraje mumbone. Ko ruryoha ruryana rukatwangisha ababyeyi, imitungo ikagenda, mwaruretse. Ndavuga rwa rukundo rw'indaya ruturaza mu maroji rugamije kuturoga, ababyeyi bakaraga. Ndavuga wa mupapa dukorana ikiyede, aho kuva mu madeni yaguze indaya ngo ayiraze ijoro rimwe ashirara, umugore aburara, abana baratakamba. Ndavuga rwa rukundo rwatandukanyije data na mama, rukabahoza ku nkeke, nkasigara ndira amarira agatemba. Ndavuga mwe basore muserukiye uburaya, mwicaye ku mihanda, mwanze gukora ngo muzarya mutasuze, mumeze nk'abasazi, murakuze uburaya kwirigara, mumeze nka za ngegera. Ese ubundi reka nkubaze, iyo uhaye indaya igiceri ikakwita chéri, ikagutera umutezo, ugataha utuje, ababyeyi bagatungura urwamo warusha isandi bagushakira umusambi kuko bagutwaye byose n'isambu nawe ukigira. Agahinda karakugigira, wicuza impamvu yemeye urwo rukundo rutakugeza ku nzozi. Nawe nkumi nkugarukeho, kuko inkumi ni inkungu zigira agakungu gakunda abasore ngo bayisohokane, gahunda ni ugutwita ngo yatwitse. Menya ko ikinyendaro kitagira impano aricyo cyishe umubano ku bwa nyoko, wanagumira urwandiko nuko ubuzima buzagenda neza. Everyday muranibaza uru rukundo rudushyira mu mahumbezi, rwarangiza rukadusiga mu mbeho y'agahinda n'akababaro, déjà abasore tugahinduka abasaza. Iyo umukobwa nciriye amarenga nkarenga, bagira ngo ndi ikiremba, nyamara si uko ndi ikiremba, ahubwo ndi ikirenga kiranga abanzi. Inzira yanjye ni ukubagira inama, inote ntizikabatwara amanota. Ndabwira nyamukobwa urutsindwa physique na teacher yaracogoye. Iyo umuhungu amuhaye isambusa asamba amusanga ngo bakunde basangire, yamara gutaha bikamutera ingaruka zitwara ubuzima bw'ababyeyi, bakamwana ngo umwari wabo arabyaye. Murakoze cyane.